cyatsi barimo bafana abakinnyi nabo bagenda basuhuzanya bategereza ko mu kanya gato umusifurebe buryo abasore baza kuba babyitwaramo bari abasore ba Rayon Sports bamaze gufata ishusho ifoto ahangaha cyenga neza hariya titi Kevin Osuza bado pigwa ngwara refa arasema acha kujelalisha chini counter attack Kevin pamwenzake Nova Bayon disha pembeni kwa Kevin Rayon Sports wanatafuta chance ya kupenya kwenye ngome la ngome amezidiwa nguvu changa vizuri lakini anakwenda Piero anampa Kevin toa pasi lakini kumeza kufusa ingoma zabo masuzi wabo n'umwanya wo kuganira n'abaserebe cyane cyane Kevin ababwira ati mwikarumwe mu kine mwitoza ipu payi Cherimanzi ku ruhande kwa Kevin Kevin Muhire Kevin cyeje ku ruhande kwa Nova Bayama mpira kipe Rayon Sports itangiye kuboniga Kevin aratanze centrale mpira Savio tanza kapira ite aragiye Piero ereje agati mu kibuga Kevin hinduye kwa mugenzi we Sarahiro Chenga neza cyasha ku buryo yinjira Kevin ya umwate Chenga neza agati yasubize nyuma itaba mwakariya ni bari gusaba bigaragara ko ntiyari ya metrize system bari Pierre aragiye shot ariko Savio shoti Kevin panda Kevin panda Muhire Kevin amefanywa foul refa ameamua toa pass kwa ndana za kule pira kwa Kevin kafanya foul kosa mbalo amefanya ni sorry chena neza Nova Bayama pira Kevin pira chebye anaamusha mashabiki wa Rayon arazamuka neza Thierry ashira byo mpira kwa Kevin Kevin nawe umwana tukavuga na abakinnyi bazamuwe na Seninga muri division e Kevin Kevin mutwe rogarura shote birakomeye agapapa garura hariya mpira shindwa haya wanaanza kumiliki mchezo kati 15-16 za Amron Premier League ha kontra vizuri kijana panda nani pale anamwona roho kichokore kesho hey! Wewe mwenyewe za mangara kwa zamano tera fua fua Samiro Bati wana panda Piero Chenga sakata Chenga fresh kabisa